Amashoma n'inyigisho ku munsi mukuru wa Pentekosti umwaka wa liturushiya B. Ayo masomo ni iryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugera ku wa cumi n'umwe Zaburi ijana na kane ijana na gatatu mu dukubo. Isomo rya kabiri ni iryo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyagalati umutwe wa gatanu umurongo wa cumi na gatandatu kugera ku wa makumyabiri na gatanu. Hari n'indirimbo y'igisingizo cy'iyobera rya Pentekosti, naho ivanjiri ntagatifu niyanditswe na mutagatifu Yohani umutwe wa cumi na gatanu umurongo wa makumyabiri na gatandatu no makumyabiri na karindwi n'umutwe wa cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kabiri kugera ku wa cumi na gatanu. Isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Umunsi wa Pentekosti uragera, bose bakaba bakoraniye hamwe. Ako kanya umuriro umeze nk'inkubi y'umuyaga uva mu ijuru, maze wuzura mu nzu bari barimo. Nuko haboneka indimi zisa n'iz'umuriro, zigabanya zijya kuri buri muntu muri bo. Ubwo bose buzuramo Roho Mutagatifu, batangira kuvuga mu zindi ndimi uko Roho abahaye kuzivuga. Aho rero i Yerusalemu habaga Abayahudi bubahaga Imana, bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru. Ngo bumve urwo rusaku, rubanda rwose barakorana maze barumirwa, kuko buri wese yabumvaga bavuga mu rurimi rwe bwite. Barashoberwa batangara bavuga bati, mbese aba bose bavuga s'Abanyagalileya? Bishoboka bite se ko buri muntu muri twe abumva bavuga mu rurimi rwe kavukire? Baba Abapariti, Abamedi n'Abiramu, baba abatuye muri Mesopotamiya, muri Yudeya no muri Kapadosiya, muri Ponti no muri Aziya, muri Furujiya no muri Pamfiliya, mu Misiri no mu turere twa Libiya duhereranye na Sireni, baba abashyitsi baturutse Roma, Abayahudi kavukire n'abayoboke b'idini yabo, Abanyakireta n'Abarabu, twese turabumva bamamaza mu ndimi zacu bwite ibitangaza by'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani, wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Mutima wanjye singiza Uhoraho, Uhoraho Mana yanjye uri igihangange rwose. Uhoraho, mbega ngo ibikorwa byawe biraba byinshi, isi yuzuye ibiremwa byawe. Nyagasani, wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Wivanamo umwuka bigahwera, bigasubira mu mukungugu byavuyemo. Wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Nyagasani, wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya. Ikuso ry'Uhoraho riragahoraho ubuziraherezo. Uhoraho arakishimira ibikorwa bye. Icyampa ngo umuvugo wanjye umunyure, maze Uhoraho ambere isoko y'ibyishimo. Nyagasani, wohereza umwuka wawe bikaremwa, maze imisusire y'isi ukayihindura mishya.
Isomo ryo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo n'umwandikiye Abanyagalati bavandimwe, mureke mbabwire, roho n'abayobore, nibwo mutazakora iby'umubiri urarikira. Kuko umubiri urarikira ibirwanya roho, na roho igakurikirana iby'umubiri wangira. Ibyo byombi koko birazirana, ku buryo namwe mutagenza uko mwishakiye kose. None rero, niba muyoborwa na roho, ntabwo mukigengwa n'amategeko. Ibikorwa by'umubiri birigaragaza: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo, n'ibindi nk'ibyo. Ndababuriye nk'uko nigeze kubibabwira, abakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana. Naho imbuto ya Roho Mutagatifu, naho imbuto ya Roho ni urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, ubugwaneza, ubuntu, ubudahemuka, imico myiza, kumenya kwifata. Nta tegeko ribuza imigirire nk'iyo. Abakristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari. Niba tubeshejweho na roho, nituyoborwe na roho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Indirimbo y'igisingizo cy'ibera rya Pentekosti: ngwino Roho Mutagatifu, uze mu mitima yacu, maze uduhe umucyo wawe wo mu ijuru. Ngwino mubyeyi w'abakene, ngwino we soko y'ingabire, ngwino rumuri rw'imitima yacu, uri umuhozi usumba bose, uri umushyitsi muhire wa roho zacu, uri ihumure rigarura ubuyanja. Ni wowe buruhukiro bw'abanyamiruho, ni wowe ucubye ubushyuhirane, ni wowe uhanagura amarira y'abarira. Yewe garumuri ruhire, ngwino rwuzuze mu mitima y'abayoboke bawe bose. Utaduhagarikiye, umuntu ntacyo yashobora, nta n'icyo yagira cyiza. Sukura ibyanduye, sukira utuzi ibyumiranye, womora inkomere. Horoshya imitima ikomeye, ususurutse imitima ikonje, ugarura imitima yayobye. Abakwemera bose kandi bakakwizera, baha ingabire zawe ntagatifu uko ari indwi. Urabahe n'igihembo cy'ibyiza bakoze, uzabahe amaherezo mahire y'agakiza, ubahe n'ibyishimo bidashira. Amen. Alleluya, alleluya. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abayoboke bawe, maze bagurumane umuriro w'urukundo rwawe. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili Ntagatifu uko yanditswe na Yohani Mutagatifu: muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati: umuvugizi nzaboherereza aturutse kuri Data, Roho nyir'ukuri ukomoka kuri Data, naza azambera umugabo. Namwe rero muzambera abagabo, kuko twabanye kuva mu ntangiriro. Ndacyafite byinshi nababwira, ariko ubu ntimwashobora kubyakira. Ariko Roho nyir'ukuri uwo naza, azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga yitumirije, ahubwo azavuga ibyo yumvise byose, kandi azabahanurira n'ibizaza. Azampesha ikuzo, kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha. Ibyo Data atunze byose ni ibyanjye. Nicyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha. Iyo ni Ivanjili Ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Nyagasani Yesu wazutse mu bapfuye, wuzuye Roho Mutagatifu mu kubatizwa kwe, akagumana nawe mu butumwa bwe,
maze hapfiri akazuka akamwoherereza be. Nyagasani Yesu Kristu uhoraho mutagatifu yamamaza muri kiliziya ye aje dusanga kuri uyu munsi wa gatangaza, umunsi mukuru wa Pentekosti, umunsi mukuru wa Roho Mutagatifu, umunsi dusozaho igihe cya Pasika, umunsi duhabwa imbaraga zo kuba abahamya ba Pasika ya Yesu Kristo, umunsi Roho Mutagatifu ahuriza mu bumwe abicyaha cyari cyaratatanyije, abatarashoboraga kuvuga ururimi rumwe, Roho Mutagatifu akabaha kumvikana kubera ko bose bemera Yesu Kristo wapfuye akazuka. Uyu ni umunsi rero Kiliziya yavutseho. Iyo Kiliziya n'abemeye ko ari abavandimwe, igizwe n'abemeye ko ari abavandimwe, bagahuzwa n'urukundo rutagira imipaka y'indimi, y'amoko cyangwa se y'ibindi bintu. Hamwe rero n'umubyeyi Bikira Mariya, Yosefu Mutagatifu n'abatagatifu bose, Roho Mutagatifu aduhe imbaraga so gusenya muri twe no mu bandi ibitubuza kuba umwe muri abo. Koko rero ntabwo bihagije kuvuga ngo warabatijwe urakomezwa, cyangwa se wahawe n'andi masakramentu, warashyingiwe, wahawe ubusaseridoti, cyangwa wasezeranye mu miryango iyi n'iyi, warirunduye. Ibyo byose na Sekibi yabigeraho bitewe n'ikigamije, ariko ikizwi ni uko Roho Mutagatifu atazigera atura mu mutima wa Sekibi. Nta n'umunsi n'umwe bizabaho. Umuntu rero ashobora kugera kuri ibyo byose ariko mu mutima we ari Sekibi ituyemo, aho kugira ngo Roho Mutagatifu amuturemo. Ni igihe rero kuri uyu munsi cyo kwicisha bugufi kugira ngo Roho Mutagatifu koko inkubi y'umuyaga, imbaraga z'umuriro zikubite mu mutima wacu zisenyere Sekibi, ubuzima bwacu tubwegurire Yesu Kristo. Roho Mutagatifu rero ni nyirukuri, ntabwo aba mu mutima w'ikinyoma. Roho Mutagatifu n'urukundo, ntaba mu mutima wangana. Biriya byose batubwiye mu isomo rya kabiri, kimwe muri byo kirahagije kugira ngo nyine Roho Mutagatifu mutaba muri kumwe. Ubusambanyi, ntabwo wasambana ngo uvuge uti Roho Mutagatifu aranyoboye. Akenshi kandi hari ababyibeshya gutyo, kuko usanga hari n'abantu bahurira mu matsinda y'abakarisimatike aricyo kibahuje, baba ari abakozi nyine ba Sekibi, baba baraje kubiba imbuto y'urupfu muri ayo makoraniro cyangwa ayo makominote, dore ko izo Sekibi ntawo zitaba. Roho Mutagatifu rero ni ubwifate n'ubudahemuka, n'ubudahemuka, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo. Kimwe muri ibyo kirahagije. Tujye tureka gukinisha Roho Mutagatifu. Ntabwo Roho Mutagatifu akinishwa, ni umuriro utwika.
kandi nta muntu kuva Pentekosti beneye ugomba kwitwaza ngo ni umunyantege nke, kuko intege ntabwo ari intege nke, si ikibazo cy'intege nke, ikibazo wahisemo nabi, wahisemo se kibi aho guhitamo Roho Mutagatifu. Kuri uyu munsi wa Pentekosti rero icara hasi, icara hasi uhitemo neza, ufate icyemezo, usezere ibikorwa nyine ibyo Pawulo avuga ati mureke mbabwire Roho nabayobore, nibwo mutazakora iby'umubiri iby'umubiri urarikira. Ibikorwa byose by'umubiri ariko bijyana n'amasengesho, bikajyana no kwiha Imana, bikajyana no kuba umusaserodoti, bikajyana no kuyobora amakoraniro yose yo mu gihugu cyangwa se yo muri diyosezi, no guhagararira abantu mu rwego runuru, ibyo byose nyine ni umwanda, ni umwaku. Pentekosti ni umuriro wari umutagatifu uje gutwika ibyo byose, cyane cyane ngo abantu bagire bareke kwibeshya no kugira bo babeshya. Buri wese yikomange ku gatuza avuga ati ntabwo bigomba gukomeza gutya. Ntabwo rero ari uko Roho Mutagatifu atuyobewe, niba kwihanganira si uko ibyo ngibyo abona ari byiza cyangwa ko hari uwo bifitiye akamaro, ahubwo ni ukugira ngo uhinduke. Akenshi hari igihe abantu bibeshya bati ubwo nabikoze kandi mbikora bikaba ntacyo ndimo kuba, ubwo si bibi, kandi ari impuhwe za Roho Mutagatifu zitegereje ko wikubita agashyi kugira ngo ubeho. Kuko nk'uko tubizi Yesu Kristo nyine ntabwo yaje kugira ngo kwica, yazanywe no kwica abanyabyaha, yazanywe no kubakiza, yaje kugira ngo bisubireho nk'uko babitanga muri Luka 5:32. Igihe rero ni iki ngiki muvandimwe? Iyi Pentekosti ni ibi yawe, ureke gukomeza kubeshya beshya, uvanga amasengesho n'ibinyoma, uvanga amasengesho n'inzangano, uvanga amasengesho n'ingeso mbi, uvanga amasengesho n'ubupfumu no kuroga n'inzangano se. Roho Mutagatifu niwe wenyine, kuko Pawulo Mutagatifu intumwa bitubwira, ushobora nyine kutuyobora aheza mu rukundo, mu byishimo. Wikwitesha rero uwo munezero nyawo ngo ugundire ibiza guhitana, ngo ukindikize ibizagukindura icyaha. Biriya 15 Pawulo intumwa avuga, Pawulo intumwa mutagatifu, ntabwo ari imikino. Buri cyose gihagarariwe na Sekibi n'urugaga rwa Sekibi muri wowe, ni igihe rero cyo kuvuga gutabaza Yesu Kristu, Roho wawe nanyuzure ahindura ubuzima bwanjye, ahindura amateka yanjye. Ikimenyetso rero kigaragaza ko koko Roho Mutagatifu atuye ahantu mu muryango runaka uyu n'uyu mu gihugu kiniki, ni uko abantu bagirana ubumwe, amacakubiri agacika, inzangano zigasenyuka. Iyo cyose inzangano, umuntu wese uhembera inzangano mu bantu aho yaba yicaye hose, haba ku mugaragaro cyangwa rwihishwa, abakorera se kibi na se rupfu. Mu gihe ufasha abantu kubana, yaba bikorera ahagaragara, yaba bikorera mu ibanga senga, uwo nguwo ayobowe na Roho Mutagatifu. Kandi ntabwo umuntu ashobora kubivanga byombi. Wowe niko se kibi kubeshya, ikabwira ko rimwe na rimwe Roho Mutagatifu, iyindi nshuro Sekibi cyangwa roho mbi ashwi. Buri gihe wibeshya ngo ni Roho Mutagatifu, ni Sekibi iba yiyorobetse ikihindura nk'aho ari Roho Mutagatifu nyine. Noneho ukavuga uti kano kanyaho ndumva imigambi yanjye ari myiza, kuko Sekibi nyine ibibi yagushyiragamo yaba yiyoroheje cyangwa se ikayihindura
ikihindura nyine nk'uko Pawulo intumwa tubwira ko Pawulo intumwa mutagatifu tubwira ko yihindura umumarayika w'urumuri, ikihindura umumarayika w'urumuri muri wowe, ikakubwira iti ngaho rero genda ushengerere, ariyo nyine ibigutegetse, ukagenda ugashengerera ariko mu by'ukuri ariyo ushengereye. Ikikubwira ko ariyo ushengereye ni uko uvayo akaba ariyo ujya gukorera. Urabyumva nyine ko uramutse ari Yezu ushengereye wava aho ngaho ujya gukorera Yezu. Ndetse hari n'abashobora kumwicara imbere, bicaye imbere ya Yezu Kristu mu isakaramentu ry'Ukaristiya, bakaba nyine bibe biyicaraniye na Shitani. Shitani bikaba yamwinjiramo ikamusambanya, noneho nyine akibwira ko hari kuba yasabanye na Yezu Kristu muri ako kanya ariyo mpamvu arimo kwiyumvamo ibyo bintu mu mubiri we, kandi ari Shitani bimubamo irimo kubikora, irimo kumuvangira, irimo kumubeshya. Yamaze no kubyemera ko ariyo ko birimo kumubaho ko yasabanye na Yezu by'agatangaza, ubwo nyine aba yihaye ububasha ku buzima bwe kurushaho. Niyo mpamvu ubushishozi ari ngombwa mu misengere, mu mirwanyirize ya Shitani, kandi iyo nayo ni ingabire Roho Mutagatifu atanga. Tumusabe rero kuri uyu munsi wa Pentecost ingabire nayo ayiduhe, aduhe n'izindi zose kugira ngo rwose dushobore kuba abatagatifu, kuko Roho Mutagatifu ni cyo amanukira kugira ngo atugire abatagatifu, atugire urumuri rw'isi. Ntugomba rero kujenjeka umuhamagaro wawe kuba umutagatifu. Shitani byikubeshya ngo ubutagatifu erega si ubwa hano ku isi, ahubwo si ubutagatifu bube bundi bubaho ni ubuhe atari ubwa hano ku isi. Hari ahandi se uzigera kubitagatifuriza hatari hano ku isi? Shitani irabeshya koko. Nihese handi nye? Ngaho rero ufata icyemezo kuri Pentekosti uvuga uti Roho Mutagatifu injira mu mutima wanjye, ndashaka ko ari unyobora umubiri wanjye n'irari n'ingeso mbi mbibambye ku musaraba wa Yezu Kristu kuva none. Ndashaka gusa kuyoborwa nawe nk'uko wayoboye Bikira Mariya, wayoboye Yozefu Mutagatifu, wayoboye Pawulo intumwa, wayoboye abatagatifu bose. Nanjye tangira ntagatifuze kuva none aha, maze ubuzima bwawe buhinduke uko Yezu abishaka. Data habwe ikuzo muri wowe koko, kuko Yezu bitubwira muri Matayo 5:16, abakubonye basingiza Imana Data, basingizwe ze Data uri mu ijuru. Singizwa Yezu Kristu wadupfiriye ukazuka. Mutima utegenenge wa Bikira Mariya turengero turwaneho mu izina rya Yezu. Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli dusabire. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.